habagaho impeto ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga, ariko ubu dufite mbirasi mu murenge. Ndi umuturage ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi. Iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongo, ariko ubu nta tandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi, kuko twicaye neza tumeze amadefite amazu meza asobanutse. Nyaruguru ni akarere kazwiho kugira ubutaka busharira. Ibi byabaye amahirwe ku bahinzi b'icyayi, igihingwa kiberanye n'ubutaka bwa Nyaruguru, ariko kikagira akarusho ko kwinjiza amadevize mu Rwanda. Ubuhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru uyu munsi bumaze gutera intambwe, ari nako inganda zigitunganya zigenda ziyongera umunsi ku wundi. Umufatanyabikorwa Unilever ni umwe mu nzobere ku isi mu gutunganya no gucuruza icyayi. Nyuma yo kubona ko mu Rwanda ari hamwe mu hatanga icyayi cyiza ku isoko mpuzamahanga, Unilever yahisemo kuza kubaka uruganda mu karere ka Nyaruguru. Uyu munsi hakaba hagezweho imyiteguro mu guhinga icyayi kizatunganyirizwa mu ruganda rwa Unilever Tea Factory. Mu kugera ku ntego zo kubona umusaruro mwinshi, Skoni ni iri gufasha mu kongera ubuso buhinzeho icyayi, aho ikorana n'abaturage umunsi ku wundi bagahingirwa icyayi kizatunganyirizwa mu ruganda rwa Unilever Tea Factory. Uyu mushinga muri rusange ufite miliyoni 15 z'amadolari. Ni ukuvuga ngo ugamije guhinga icyayi ku buso bungana n'3,400, tugahingira abahinzi bageze ku 70,000. Uko uyu mushinga uteye, hari uruganda rwa Unilever rugomba kubakwa mu gihe kitarambiranye, ari naho abo bahinzi bazajya bajyana umusaruro wabo. Ni ukuvuga ngo rero twebwe nka Skon twatangiye umwaka ushize, nayo babwiye twahingiye abahinzi 86, uyu mwaka duhingiye 210. Biravuga rero yuko buri mwaka tuzagenda duhingira abahinzi kugira tugeze kuri wa mubare nababwiye. Mbere yuko Skoni itangiye gutera icyayi mu karere ka Nyaruguru, imwe mu misozi iri guterwaho icyayi yari ibiharabuge, hamwe hadahinze ahandi ugasanga hatera namba. Ibyari igihombo ku bahinzi bahakoreraga, kuko nta nyungu namba bagiraga mu musaruro wabo wa buri munsi. Aba baturage nyuma yo guhura na Skoni bahingiye icyayi ku butaka bwabo, ahari hamaze imyaka nta musaruro hatanga. Mu by'ukuri hano tuheruka kuhahinga mbere ya Jenoside, imiryango yacu cyatuye. Ubwo rero twahingaga ibihingwa bisanzwe ngandurarugo, usangaga duhinga ibirayi, ibishyimbo, amasaka, ibijumba, mbese ibihingwa ngandurarugo nk'uko muzi bisanzwe nibyo twakundaga guhinga. Ariko rimwe na rimwe n'amashyamba hepfo gatoya ahegereye ku kabande byarega, ariko bitari cyane, byasaba ko dufumbira. Ariko icyo gihe nyine dutangaga dugifite n'amatungo cyane, hari haramutworoye tugafumbira kubera ko ubutaka bwina buba busharira, byasaba kubwitaho cyane bikagenda byera. Ariko mu rugero ni ubutaka butari bugize ikintu kiburiho, hari amashinge n'udukaretusi tudafashije, nkabona nta musaruro bimpa. Biza kuba ngombwa yuko mfata undi mwanzuro wo kugira ngo mbone ikintu cyangirira akamaro cy'umusaruro, bitamo rero kuba yarahinze icyayi. Inyungu y'icyayi ni ndende, kuko icyayi cyera buri kwezi ubonaho umusaruro. Ariko ishyamba niyo waba urifite ryera mu myaka 5, iyo uritemye kuzongera ngo uzongere gusarura biba ari ikibazo. Ariko noneho umusaruro wanjye wa buri cyayi byibuze buri kwezi hari ikigaragara mu rugo. Mu kwitegura gufata neza umusaruro kuva icyayi gihingwa kugeza gitunganyijwe, Skoni yafashe iya mbere mu guhugura abahinzi bakorana nayo mu buhinzi bw'icyayi ngo babanyamwuga mu kugifata neza, maze bibaviremo kugira umusaruro mwinshi kandi mwiza. Agira uza kunyereka heza dushobora gukatira icyayi. Ngwino mukecu, ngwino unyereke. Nahaga hari undi watwereka ahandi heza twakatira? Iyo umaze kubona aho uru rugemwe rugera, aho ishami rigera, ufata akagasizo noneho ugakata. Nyuma y'igihe batangiye guhugurwa ku kwita ku cyayi cyabo, ndetse ibyo bahuguwe bakabishyira mu bikorwa, uyu munsi umusaruro utangiye kuboneka, ndetse aba mbere mu kugihinga bari gukirigita ifaranga. Uretse amahugurwa mu guhinga icyayi, abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru bahawe amahugurwa mu gusoroma icyayi, ibizakomeza kubafasha mu kwita ku cyayi cyabo no kugisarura mu gihe cyeze. Bakaba barize amasomo ajyanye no gutegura ubuhinga mwiza icyayi mu buhumbikiro,
gutegura umurimo uhingwamo icyayi nkuko twabivuze guhera mu kurima kurandura bira bishyitsi gutabira mu buryo biberanye n'icyayi hanyuma bakigishwa no kurwanya isuri mu buryo bugezweho ngira ngo iyo mujye mu mirima ya Sikoni mubona ko hari itandukanyirizo rihari mu bijyanye n'ibikorwa byo kurwanya isuri tubigisha kandi bize kubagara mu buryo bwa gihanga gutera ifumbire no gutegura neza y'isoromo aha turagira ngo tubabwire ko iki ni ikiciro cya mbere nk'uko twabivuze ariko ntabwo bihagarukiye aha ngaha abanyeshuri bagiye guhabwa impamyabushobozi zabo uyu munsi bamaze umwaka biga abahinzi b'icyayi bahawe amahugurwa mu karere ka Nyaruguru bemeza ko mu mwaka bamaze biga gukora neza icyayi n'indi mirimo igikorwaho kugeza kigezaho kinyobwa yabereye intango nziza mu kuba abahinzi b'umwuga w'icyayi ndetse no kwiteza imbere inguzanyo mpinga icyayi ni ukuvuga uriya mushinga wa Sikoni baraza bakasaba ubuyobozi bw'ibanze ubwo twebwe byabereye mu kagari noneho abaturage baraza batumiza inama abaturage baje baritabira abandi batubwira ikibagenza iby'uwo mushinga wa Sikoni barawudusobanurira noneho dusangana umushinga mwiza cyane kuko nkanjye ku giti cyanjye twari dufite isambu nini itarabyazwaga umusaruro amashinge n'inturusu ntizihakunde hanyuma numva yuko ngomba nanjye kwitabira uwo mushinga witabira gute rero baduhaye amabwiriza ni ukuvuga baraduhingira muri izo nguzanyo zabo nidutangira gusarura niho tuzabibona kuko tuzaba dukirigita ifaranga nta muntu uzongera gutaka ngo nta mitiweli umwana ntazananirwa kujya mu ishuri ngo yabuze ibikoresho ikereka icyayi ni imbamba y'amahina y'umuhinzi ikaba akabando k'umuhinzi gitaha ubukene utarushye kuko Sikoni igutera inkunga mu kugihinga twari twarabaye baruvumwa bavuga ngo turi barutwitse ariko Sikoni aho yaziye mwaraho mukibona yankongiye muri Nyakanga cyangwa muri Kanama ubwo bahabwa impamyabumenyi ku kwita ku cyayi abahinzi b'icyayi bo mu karere ka Nyaruguru bakorana na Sikoni bashimiye ubwitange bagize biga gukorera icyayi no kugisoroma kuko ari inzira nziza baganisha ku iterambere rirambye mu gihe uruganda rwa Unilever ruzaba rwamaze kuzura bagatangira kukigemurira umusaruro wabo ibyo dukora byose biriya twize byose abari twebwe tuzabigira tuzajya tuba aba mbere mu kubishyira mu bikorwa bityo bizatuma n'abandi bose batureberaho ku buryo nizera ntashidikanya ko mu gihe uru ruganda rwa Unilever ruzaba rwubatswe hari ibintu byinshi muzungukiramo cyane cyane ibijyanye no kwiteza imbere ari mu bukungu no mu mibereho myiza Sikoni yizeza abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru imikoranire myiza no mu gihe icyayi cyabo kizaba cyatangiye koherezwa mu mahanga aho bazahabwa igiciro cyiza ugereranyije n'izindi nganda zo mu Rwanda ndetse Unilever ikaza bagura umusaruro w'icyayi cyabo icyayi twahinze mu mwaka ushize ubu baturage batangiye kugisarura ubundi ntibibaho bivuga rero yuko hari inyungu nyinshi guhinga icyayi noneho muri ubwo bufatanye twakoranye n'uwo mushinga wa Unilever hari nko kuvuga ngo umuhinzi wacu azagemura anyujije muri Sikoni kigeze kuri Unilever noneho Unilever yishyuye igiciro cyiza kigomba kuba kiruta ikizindi nganda Sikoni inyaruguru izakomeza gufasha mu buhinzi bw'icyayi ariko kandi no mu kukitaho kugira ngo icyayi cy'u Rwanda gikomeze kuba indashyikirwa ku Rwanda mpuzamahanga indashyikirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.